Uyu mugabo yitwa Ndayisenga Theoneste akaba afite imyaka 30 ndetse n'abana babiri atuye mu kagari ka Nyakibingo mu murenge wa Macuba avuga ko uburwayi bw'amabere bwamufasha afite imyaka 6 gusa ngo agenda kura ngo niko nitamarwaye naryo rikura ku buryo ngo yagiye mu bitaro bitandukanye mu gihugu bakamubwira ko batabona uburwayi cyakora ubu ngo bamusabye gushaka ubushobozi akajya kwivuriza hanze ariko burabura Ndayisenga avuga ko yacuye miliyoni enye kugira ngo abe yabagwa yamfashe mfite imyaka 6 yamfashe byibihereye hano biramanuka ko bijye uko ngenda nkora niko umubiri wa hano ugenda ukuranya ndagenda njya kwivuza ngiki kuri santere mva kuri santere ngikibogora ngibutare mva butare ngi Kigali ngeze Kigali banje ubushobozi ndabubura ntago babashije kumbwira uburwayi burimo iki kibazo nagize nange kandi umubiri uhora ukura buri munsi nyine bo ntago bagerageza kumbwira nyine nange ngerageza kubashirukira ngo mbabaze nange ntibambwire ubushobozi mbukoreze ntago ubushobozi nabukura icyo cya kangahe ikiciri cya kabiri kagari se bambwira iki niyo ko bandeba gutya gusa nyine bari bamahera ndavuga kujya kwivuriza hanze banciye miliyoni enye ndazibura miliyoni enye nyine nzibuze niko kugaruka ndabyihorera nyine kuguma gutya kandi umubiri uhora ukura ubu bushobozi buke bwa Theoneste abaturanyi be barabuhamya bakavuga ko ninza arimo ari ababyeyi be babagamo bakaza kuyimuha kugira ngo ayirongoreremo uyu ni umucanshuro ni n'umwana wanjye ni umukene n'iyi nza arimo nitwe twayimuhaye nitwe twamufashije turamwubakira akwiriwe gufashwa uyu mwana wanjye ni umukene wanyu sibyo ko ari papa we wayibagamo akayivamo akubaka ahandi akayimuha ntabwo ari kubona ubushobozi bwo yakubaka indi nzu Theoneste akaba asaba ko yahabwa ubufasha n'abagira neza dore ko yirutse mu nzego z'ibanze abasaba ubufasha ariko ntabuhabwe kugira ngo yivuze akire nanjye nasaba ubufasha bakamfasha nanjye nkajya nkaba najya hanze nkaba nabasha kwivuza urishoboye se ntabwo nishoboye ukora iki ndu muhinzi nk'abandi nanjye nifuza ko bamfasha nanjye nkivuza ngakira 0 7 15 8 9 4 2 umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage mu Kankusa Atanazi avuga ko iki kibazo batari bakizi gusa ngo bagiye gufatanya n'umurenge kugira ngo bagikurikirane uyu muturage ahabwe ubufasha yivuze neza akira amakuru nibwo nayamenya ubwo ndakurikirana ubwo barabampaye imyirondoro yiwe ubwo ni ugukurikirana tukareba ko yafashwa nimba atishoboye akaba yageragezwa kuvuzwa nimba atarigera avurwa ariko ubwo ngubwo turakorana n'umurenge n'akagari aherereyemo kugira ngo tumenye amakuru yiwe hagenderwa kuki se kugira ngo umuntu abe yafashwa kuvuzwa ni icyo akarere kagenderaho ntacyo ni uko ari umuturage wacu akaba atishoboye akaba adashobora kwivuza kandi akaba yarwaye nyine afite uburwayi ushobora kuvuzwa kandi atishoboye utabonye amikoro udashobora kwivuza kandi afite uburwayi bumukomereye byatuma akenera kwivuza nta bushobozi afite aho ngaho nibwo akarere kamwunganira Akimana Ernest BTN TV i Rwankuba mu karere ka Nyamasheke aje gushaka kumbwira ntabwo uri indaya ni indaya mbaye aha ni mu kagari ka Gatoki mu murenge wa Save mu karere ka Gisagara niho umunyamakuru BTN TV yerekeje kamera ku nkuru y'urugomo rudasanzwe rukunze kwera muri aka gace ariko rushingira cyane ku nzoga z'inkorano zikunze kumvikana muri uyu murenge wa Save ubwo twageraga muri uyu murenge wa Save mu kagari ka Gatoki wasanze hamaze kubera urugomo umugore warwanye n'umusore nyuma y'uko ngo bari gusangirira mu kabari ngo maze bakaza gukorana imibonano mpuzabitsina uyu mubyeyi ngo yasohotse agiye mu bwiherero bwa tuwarete maze ngo uyu musore amusangamo ashaka kumufata ku ngufu ibyatumye ngo uyu musore akura icyuma mu mufuka agikubita mu gahanga k'uyu mubyeyi agahanga kazamo mwobo naguze icupa rya 2.5 tuzere namubonaga gutya rwose nge natunguye nge nagiye ku tuwarete cyangwa umuntu asa nk'aho anjyana mu bintu ngo tutagiranye gahunda nshaka nyine namwe muracyumva muri abantu bakuru nge nshaka kunsambanya nubwo twe twasangiye n'iyo bushido nta nubwo yanahingure ngo binarute basi ngo ngiye kuzira iyo ngiyo ipfundikiye n'inzoga ipfundikiye n'urwego rungura bimwe atatse nzamuka aho uno muvandimwe akorera gutya ndatabaza dore ko umwe ari umwana wanjye nyine mbere nyina wabo
ati se rusuba iki bahita bansohora ati wikomeza kuvira maraso hano nkanje jewe nasambanye umukecuru ngongo jewe ah jewe jewe naguze bushido yange ndaginywa urumva ngongo rero yaje arambira ngo musomye musomye aho jewe sinza hano yari yankwereye nagusomyaga nari ni jewe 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 umwana wiwe urumva ngo abari macunga ngo abantu ngo kuko ngo nyina ngo aricuruza ngo ngubwo rero jyewe numva igice cy'itafari mu gahanga mba nituye hasi ariko abantu bakavuga ati umuhungu ntabwo ajya ashokorana nta muntu ajya aserera nawe anywera yiwe yashira akita akazinkorana inyweye nyine amaraso akaba atashyushye bitahira n'abasi ntabwo umuntu ashobora kugufata ngo akujyane muri wese nta gahunda mufitanye ngo ujye kugurirayo muri abari bafite bamwe mu baturage batuye muri murenge wa Save bagana na BTN TV bavuga yuko ngo ibitari ubwa mbere bibaye kuko ngo muri aka gace hakunze kugara urugo mu rushingiye ku nzoga z'inkorano zizwi cyane nka nyirantare abaturage ngo usanga iyo bazinkwe bakunze guteza urugomo rwa hato na hato ndetse ngo ugasanga zikunze no kubagiraho ingaruka muri rusange ariko problem habi Save izi nzoga z'inkorano zituma abantu barwara reka urabona hendi mu kazi ngende mu kwafe akanya urabona mugenzi wacu bamukomereje kubera izo nzoga bari banyweye ahubwo ntabwo zemewe ntabwo ziri mu mavide wagira ngo inzoga bazisimbuje amazi wagira ngo bafite iriba ryazo Uwimana Ishimwe Rusi watewe icyuma mu mutwe n'uyu musore ngo amujyanye mu bwiherero ashaka kumufata ku ngufu abaturage nabo baje kumutunga urutoki yuko ngo akora umwuga w'uburaya muri aka gace ndetse ngo bakamugira nk'impungenge z'uko ngo akomeje kuroka abana bo muri aka gace bakanagaragaza yuko ngo ahubwo nawe ngo ateje ikibazo cy'umutekano muke muri aka gace ndetse ngo ahubwo yagakwiye gukurikiranwa n'inzego zitandukanye Kwande kicirije mana bonye mugiye aje gushaka kungu. Ntaguri ndaya. Ni ndaya mbashye. Abana batubabi. Nabana? Nabana batarabi. Ugira imana ugire uwo munga abo musamba na bwangana. Kuzana ntekereze je. Akora akazi kuburaya. Numuhaye amafaranga 200. Numuhaye iby'itanu. Ateze ikibazo kinini koko niba umuntu atanywereye aho ngaho akaza akajya kandi kaba aje yasinze nta nizoga haguze yumvikanye nk'ubumva bari bari muri tuwarete muri tuwarete abantu bajya guhatwaza inzoga se inzoga urumva ngo numvishe bafata amazi ngo n'isukari n'imisemburo yabashyira mu mandazi bakavanga umva ni ibintu nyine bikubiye Ku murongo wa telefone umunyamakuru BTN TV yagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'akarere ka Gisagara ngo tubabaze byinshi ku byoro rugomo rukunze kugaragara muri uyu murenge wa Save ruterwa n'izi nzoga z'inkorano ariko ntago bigeze batwitaba mu gihe bazatwitabira twazagaruka kuri iyi nkuru mu makuru umunyamakuru wa BTN TV yaje kumenya nuko ari umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Save yaje kwimurirwa mu wundi murenge ariko ngo bitewe n'ikibazo cyo kunanirwa washyize inzoga z'inkorano zizwi nka nyirantare zigaragara muri uyu murenge wa Save bamwe mu baturage batuye muri uyu murenge bavuga yuko ngo izi nzoga ndetse n'ibindi biyobyabwenge bikomeje kugenda byibasira uyu murenge kandi inzego z'ubuyobozi zikomeje kugenda zibireberera iyi ni BTN TV ngendi Mahoro Samson ahandi ndi mu kagari Kagatoki ndi mu murenge wa Save mu karere ka Gisagara mu ntara ya Majyepfo nabwo bantegeye nyiramahwera bantwara telefone ebyiri harimo na code telefone barazitwara bankura iryinyo reba iri ryinyo n'abajura barikuye saa cyenda z'amanywa ni iminsi mike itagira no mu kwezi yari ishize muri aka kagari ka Nyamirama bahatemeye umujura wari wagiye kwiba ibitoki gusa mu ijoro ryakeye ngo abo bajura nabo baje gukora igisa nko kwihimura bakora itsinda ry'abajura bagera muri 20 baje bitwaje imihoro bakata kirondo ry'umwuga ryari ryaraye kuri aka kagari bakaza kurirwanya bitewe n'uko bari bafite imihoro ngo baza gutema umwe baramukomeretsa ku buryo bukomeye mu kuhagera twasanze umunyerondo wakomerekejwe yatwawe kwa muganga ndetse ngo nabagize uruhare mu kumukomeretsa nabo batawe muri yombi ariko ku rundi ruhande nanone hari undi musore warugaramye mu muhanda bivugwa ko nawe ari umujura ruharwa wari washungewe n'abaturage bavuga ko bari bamaze kumuvumbura mu Masaka ho yari yaguye nawe ngo akavunika kaguru ngo boka Jafeti nuhagarariye irondo muri aka kagari ka Nyamirama ndetse wari wanariraye asobanura uko byaraye bibagendekeye nge nitwa ngo boka Jafeti
nkabari nge uhagarariye rondo muri aka kagari ka Nyamirama uko byatugendekeye nge nari mpagaze imbere y'umuryango w'akagari ducunze umutekano nkuko bisanzwe ngo nge nagiye kubona mbona aba insoresore ziraje zita zikata ziva mu muhanda zidusanganira mu kagari aho twari tuganditse mbwira abagenzi banje ati nimuhaguruke turebe bari abahungu ikibazanye wasanga uhari baduteye ubwo tuba turahagurutse tumera nk'abiteguye mujye tugiye gusana nkaho dusa nk'abahangana nitegereje neza mbona bafite imipanga ubwo njye mpita ko nkizwa n'amaguru ndirukanka na mugenzi wanjye warunkurikiye nawe arirukanka ubwo undi nawe kubera ko nawe namaze kumanuka gato hepfo y'akagari niruka sinamenye uko byagenze mpita njya kuzenguruka hirya nerekera aho Chairman yaratuye kugira ngo akangure abaturage biwe adufashe guhuruza nkomanze Chairman arabyuka koko abyutsa abaturage tuza guhuruza nyuma yaho nibwo nahamagaye nyomera mugenzi wanjye numva yitabye umudamu bamubwira ko umugabo we amugezeho bamutemaguye ubwo abaturage baratangira turashakisha kugira ngo turabe babatemaguye turababura tubabuze twitabaza polisi polisi iraza ibanza gutwara uwo murwayi imugeza kwa muganga umunyerondo bamutemye ku mutwe ahangaha barajonjanga umutwe wose bawutemye batemye ku buryo nibi ngibi ubona ko hari aho bagiye banyuza umupanga yagiye nyine bigaragara ko yangiritse cyane Abaturage batuye muri aka gace nabo twasanze barakaye cyane bitewe n'uko ngo abajura bakomeje kubiba ndetse ngo bakabatemera n'abantu babo bakavuga ko mu gihe nta gikozwe ngo umwanzuro bamaze gufata ari uko umujura babashije guta muri yombi ngo nabo bazajya bamwihanira kuko ngo n'ubundi barabatwara bakagaruka neneho bakajije umurego batemye abanyerondo babasanze ku irondo ninjoro urumva ko batuzengereje dukwiye ingufu nyinshi yobo nibatadukize ibisambo turabyikemurira nibatadukize ibisambo turabyikemurira nimudukorera ubuvugizi niba mutabudukoreye tuzajya tubikosorera kuko barafatwa bajya mu taranzite ahubwo ukagira ngo bagiye guhabwa andi masomo yo kwiba akoretse bishobotse wajya umufata neza wamushyingiriye ugakeba ujugunya hariya ugaca ukagenda bamwe mu baturage babonye uyu munyerondo watemwe bavugaga ko aramutse anakize ntacyo yabasha kwikorera ibi byatumye twifuza kuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Gitoki ngo tumubaze niba umunyerondo wakomerekeye mu kazi ari cyo ashobora gufashwa gusa n'ibyadukundiye ariko akaba yaraherutse kudutangariza ko fatanye na polisi aka kagari ka Nyamirama by'umwihariko aka gasantre bagiye kugakazamo umutekano umurenge wa Gitoki twabonye sitasiyo ya polisi ubungubu turafatanya n'abaturage kugira ngo umutekano dukomeze tuwucunge neza uyu musore wari wavunitse akaguru yashungewe n'abaturage bari kuvuga ko nawe asanzwe ari umujura byaje kurangira polisi ije iramutwara ukabona ko ikibazo cy'ubujura ndetse n'urugomo muri aka gace gikomeje gufata indi ntera by'umwihariko muri aka gasantere ka Nyamirama Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Gatsibo.